Ni kuri uyu wa kane ubwo urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda rwerekanye abasore bane bakekwaho gufata abakobwa ku ngufu. Aba bakobwa bakaba baragiye bahurira n'aba basore ku mbuga nkoranyambaga nk'uko bagenda basobanura uko byagiye bibagendekera. Nahohotewe n'umuntu jyewe twari dusanzwe tuziranye, mvuye ku kazi nimugoroba arambwira ngo reka nce muri karitsiye ansuhuze nk'inshuti isanzwe. Ndasohoka ahagarara haruguru yo mu rugo, ndasohoka njya kumusuhuza, yari ari mu modoka. Ndahagarara ndamusuhuza, arumva bisanzwe amakuru ni meza, arambwira ati se ko uhagaze mu muhanda wakinjiye. Ndinjira turavugana ndi muri telefone, ntago mu by'ukuri nta nubwo byatwaye iminota ibiri cyangwa itatu. Nagiye kumva numva abantu binjiye modoka, umwe anturuka inyuma araniga, undi ajya ku mwanya w'imbere. Bari bafite icyuma, baramisha mu maso baranwara. Bari bafite icyuma, uyu nguyu winjiye yari afite icyuma, baranwara. Barangena ntabwo nari nzana uwanjye, njye numva ko bagiye kumfata ku ngufu. Njye nagendaga mbasaba imbabazi, nabasaba imbabazi, uyu nguyu akankubita ingumi mu nda. Ntabwo muzi uyu winjiye hano inyuma yanjye. Uwo twari tuziranye n'uyu Ive. Uyu byarangiye gute? Okay, byarangiye nimunyica murunguka iki? Imbere hinjiye hari umushoferi ko hari undi winjiye muri ya binjiye denko umurabyo uratinda. Uwo Yves mu nziranye nawe yari akiri umudoka. Yari niwe wari uri kumbwira ibyo byose by'amafaranga. Ubwo bari bangahe bose hamwe? Ubwo bari batatu n'umushoferi. Ego. So ubwo amafaranga ndabohereje 30,000 nari mfiteho, nari mfite shenete n'amaherena barabitwara, nta kindi kintu nari mfite. Aba bantu rero twahuriye ku nkoranyambaga, njye banyandikiye bambwira ko ari aba Nigeria baje mu Rwanda gufungura ibintu by'amahoteli n'ubukerarugendo. Aranyandikiye arambwira ngo nshobora gufata taxi voiture nkamusanga Kicukiro kuri Rainbow. Ndamubwira ahantu ntuye ntabwo byashoboka, aya masaha sinshobora kubona ikintu kihangeza kuko njye ntuye Norvege. Arangije arambwira ati noneho twoherereza location yawe tuze tugufate. Mwoherereza location, byari bimaze kuba nko mu 2:30 hafi 3. Araza arambwira ati twahageze, ariko njye simasobanukiwe, reka ngo umushoferi wanjye mvugana n'umushoferi. Ndamurangira araza ninjira mu modoka, barangije na wari wicaye iruhande wigize bosi wewe wamukunda abanyamahanga koko. Ndacece kandi amwihorera. Arangije bahise banyaka telefone barambaza ati tubwire password yawe. Ndayibabwira, amaze kuyibabwira ati tubwire mobile money yawe. Nari mfite amafaranga 1,600. Barambwira ati tubwire konti yawe ukoresha. Nabwira ati njye nta konti nkoresha. Baranize, yanize nk'umunota wose. Bamfashe nka 3, twatandukanye 11 za mu gitondo. Bashinza ubujura viole kuko njye baranamviyoye. Ariko ubwo bigeze nko mu 9 bamaze kunsambanya, nabasabye kujya kwihagarika. Mbasabye kwihagarika, urabona ndi munini. Ahantu twari turi Kicukiro kuri Kotrako, ahantu bari baparitse imodoka, ntabwo nari kubasha kubona uko nakicara. Ndabasaba njye inyuma y'imodoka, mitafata plaque z'imodoka mu mutwe. Bakomeza basaba ko bakagombye guhabwa ubutabera ndetse bakabonera no kugira inama abandi bakobwa ku byagiye bibabaho. Icyo nsaba ni ubutabera, aba bantu nibafatwe bafungwe bagarure n'ibyo bibyo, ko nka telefone yonye ibyo ni telefone y'akazi. Ahantu nkora bibazaho ndako nayibishije, ariko kuba bafashwe nibura n'ukuri kugiye hanze n'abandi bahemukiye nabo baze bavuge. Njye ndasaba ubutabera, somo bimpaye ni ukwitonda cyane, abana b'abakobwa bakitonda. Izi nkoranyambaga
sinzi. Ni mu gihe umwe muri aba basore witwa Yivi yamuremye yamaganira kuri ibivugwa n'aba bakobwa, akavuga ko nawe yigeze asambanya ndetse akagaragaza ko n'imbaraga afite nta n'umwe ashobora kuba yaniga. Nge nitwa Bamenyaniye Yivi, ndi hano k'umukobwa atubeshye ko twashatse kumukubita ngo tukashaka no kumwambura ibintu bye, ariko ntabwo ariko byagenze. Uko byagenze, umukobwa yavuganaga na Mugisha, sinzi mushuti wanjye, bavugana ku rubuga bita Tinda, urubuga rusanzwe ruko ruriho abakobwa bigurisha. Ni dating app, ariko ikunze kubaho yahindura inyito, ubu ngubu ni rw'abakobwa bigurisha. Ukeneye umukobwa ajyaho akavugana. Bavugana twicaye mu kabari, Mugisha ambwira ko ari umukobwa bamenyanye, umva bamenyanye ako kanya bakoze, sinzi ibyo bita ngo sinzi. Nuko aramunyereka ifoto abize ibintu byo mu kabari murimo gusangira inzoga, ahubwo ati se mubaza details nyine z'uwo mukobwa, ambwira ko aribwo bakimenyana atamuzi, ariko amusabye ko bahura ako kanya. Ahubwo ati okay, muhamagare ntaribi twumve ukuntu gahunda imeze, kuko twicaye turimo kunywa inzoga. Nuko amuhamagaye umukobwa amubwira ko ari ready nta kibazo, babonana ubwo hari nijoro nka saa yine z'ijoro. Ubwo Mugisha nabwiye ati se ngiye waretse akaba ari ngiye ugenda, nkajye nkareba ukuntu ibyo bintu mubikora, ibyo izo apurikasiyo bikora bite. Mugisha arambwira ati ntari bino mugura icupa nta kibazo tugende. Nari mfite imodoka imaze iminsi nkodesheje, gahunda nari mfite nayikoreshaga byo kujya gushaka ibibanza bigurishwa. Nuko Mugisha amaze kubyemera duhamagara umukobwa, aramuhamagara baravugana, kuko njye ntabwo nigeze mvugana nawe. Amubwira ko aba Norvege, tujya kumureba, abanje kumwohereza itike ibihumbi 200. Umukobwa avuga ko ari make atamuzana. Nuko aravuga ati itike yanzana ni ibihumbi 10. Nk'abantu muri mu kabari kandi wohereje amafaranga ya mbere akagenda, bituvuga ko niwohereza andi nayo arayarya. Amubwira ati noneho byo byihorere, mubazi nomba byashoboka ko twajya kumufata. Umukobwa aremera tujya kumureba Norvege. Ubwo ngewe nawusabye Mugisha ko ari njye wagenda mu cyimbo cye. Tugeze Norvege, umukobwa araza ari kumwe na musaza we, ngewe ankura mu modoka, arambwira ati niwe tugiye kubona na Diego. Mvamo anshyira ku ruhande, arambwira ati rero ati bosi yaje kunkura hano mu rugo, ari ikintu asiga mu rugo. Ati kandi mu rugo nabwiye ko nkora muri hoteli ya Hilltop. Ati muri urwo rwego rero numva afite ari amafaranga ufite waha musaza wanjye tukajyana. Nari mfite ibihumbi 20 bikuramo, ngiye kubimuha arabyanga, arambwira ngo nimbereze musaza we. Mbereza musaza we. Musaza we ikigaragara niwe wari ufite na telefone, kuko njye nasohotse ngira ubwoba, ngira ngo nk'abantu bagiye kuntega igice ngo bankubite. Maze kwa musaza we atamuhera telefone ye, umukobwa araza turajyana. Ubwo twari turi kunywera hano hafi ya sanitasi hano Kicukiro. Tuhageze tubwo mukuza umutipe nshuti yanjye yita Pacifique, twa turi gusangira, akaba yamamagaye ambwira ngo nze kumu picking up mugeze mu rugo nyine, kuko amasaha yaramaze gukura. Umva twageze Norvege nka saa tanu zirenga indi minota saa tanu z'ijoro. Ubwo tugera kuri aho twanyweraga mu kabari, maze kuba nka saa tanu na 45 hafi saa sita z'ijoro. Pacifique mukuza nyine bwo yambwiye tubanze mugeze mu rugo, ubundi izi gahunda zanyu mufite ntabwo nziza. Pacifique ajya mu modoka, tugiye ngiye kumujyana mu rugo, tugeze na Tibe dusanga saa sita zageze, curfew yatangiye. Bwira Pacifique ati byo gucyura ntabwo bigikunze, ubu ngubu bigisigaye nuko twashaka ahantu turyama. Ubwo umukobwa arambwira ati rero ndabona uri kumwe n'abandi bashuti bawe, ati cyiza nuko wambwira icyari cyanzanye tukajya kubikora, numba ari ibyo dukora cyangwa numba ari ibindi wateguye simbizi. Okay, ntamubwira ati ibyo byose ni njyewe wagushakaga, tujya gushaka ahantu turyama tukomangano arenga 4 usanga hose bafunze. Ubwo nibwo yahise avuga ati okay, nomba byanze nta kibazo, dushaka ahantu duparika imodoka twinywere byeri. Duparika ahantu ku kabari, ahantu na kabotike kacyakamo itara masaa sita gutyo n'igice z'ijoro. Turakomanga batubwira ati ntabwo bari gukora, tubabwira ko twasiga kosiyo, barayemera baduha inzoga turazinywa, tuzinywera mu modoka kuko ntabwo bashaka ko tuzinywera mu kabari mo imbere. Inzoga tumaze kuzinywa tubasubiza amacupa yabo, ubwo bari bamaze kuba nka saa cyenda n'igice z'ijoro. Turavuga tega dushaka ahantu duparika turindire ko
saa kumi zigera buri wese ajye muri gahunda ze. Ubwo rero nibwo izo saha zageze saa kumi igihe cyo kugenda kigeze umukobwa avuga ko ashaka gutaha nabwiye ati rero ntabwo byakunda banza hamagare musaza wawe ampa amafaranga yanjye namusigiye ibyo wari twari twavuganye ntabwo byabashije gukunda nawe wabibonye nuko umukobwa ahamagara mu cyo gitondo umusaza we ubwo nibwo nahise menya ko yitwa Hirwa ntabwo nari muzi ahamagaye umusaza we umusaza amubwira ko amafaranga ngo bayahishije ngo bayangije nyine ntabwo acyuzuye okay ubwo mugisha niwe wari untwaye ko gere na nkwenzo ga kari nago mu batwaye inzoga wa wanyoye inzoga nago kujya kuri vora uvuga ati harimo risk nyinshi ubwo mugisha arambwira ati icupa ryanjye waranyemereye rero ubwo sinzi ukuntu bimeze arambwiye ko uri buyampe mu gitondo arambwira ati wabonye ko byagenze n'iki dusa nk'abantu batumvikana njyewe na mugisha nuko gushwana rero umukobwa nibwo yaje aravuga ati nimugire ikibazo ntago ndi imbobo nkege mamufashe mwe musigaranye no telefone yanjye nge kubazana amafaranga nge kukuzana amafaranga yawe okay ndavuga ati se wisize mu buhe buryo twe ntago dushaka kugwati nawe nge nshaka kugwatira nta kibazo wanayifata ukayijyana ariko amafaranga aza kuboneka ukayama yanabura ukambwira ko yabuze umukobwa aravuga ati hoya ati we muyisigarane nshake moto ngende uwitwa Pasi mushuti wanjye ngo twari twahoze dusangira niwe se mwandikira nimero ze ku gapapuro aramuherekeza amugeza kuri moto amuha n'ibihumbi bibiri bya moto gitiki umukobwa muri uko kugenda aragenda natwe turatandukana wese ajya muri gahunda ze bigeze nko masaha atanu z'amanywa Pasi ampamagara ambwira ko umukobwa amafaranga yabuze wenda tutabuhamya bwose tubwire icyaha wakoze niba waragikoze unatubwire niba icuza ibintu nk'ibyo wenda twe kujya muhamya kandi okay njyewe aho mpagaze hano nta cyane nishinja nta nicyo nikekaho kuko uko byaje kurangira umukobwa ntabwo avuga ko yibwe cyangwa yagize gute nuko yagiye avuga ngo twe tujye kumurangira ngo isoko ngo ry'insenda yanyita mu Nigeria kandi ngende mu Munyarwanda ajya kuri kubera iki uri hano yewe ntekereza ko nyine bitero byatewe n'ikirego yagiye gutanga kuri polisi hanyuma dusubiye inyuma watubwiye ko telefone yisigiye musaza we telefone oya ntabwo ari telefone ariko dutangira tubiye ko telefone n'amafaranga yabisigiye musaza we oya musaza we niwe wari ufite telefone ngiye maze kumuha amafaranga n'aya mafaranga musaza we ahita ahereza telefone uwo mukobwa mushiki we umukobwa abona kuza oya yaje ayifite kandi ariyo yasize kugira ngo tumwizere umukobwa agenda abasiga oya we yari yisize niwe wasabye ngo ayisige kugira ngo tumwizere uburyo bwa kashi hanyuma mugisha w'umushoferi niwe wamuhamagaye mu Rwanda rw'amagana kandi uretse gato uvuga ko mugiye kujya mukorana nawe muhembaga ku munsi w'umukoranyi ubwo arivugira yuko yasohotse agasiga musambanira mu modoka yanaza agasanga harimo umwuka byumvaga yuko yego arambeshyera mugisha icyo mupfa sinzi wenda ibyo yaba yavuze ariko njyewe apari ibyo ngibyo nago umukobwa nago nta icyo cyakimuzanye nako iyo tugikora niyo mpamvu nanjye nakomeje mubwira ati meza amafaranga yanjye cyakuzanye ntago cyabaye ntago weze muhamagara ngo umuhe akazi mugisha yaje afitanye gahunda na Gatete y'ikibanza afite Rwamagana ashaka kugurisha noneho bakaba bari baragiyeyo Gatete yaramuhaye avansi y'ibihumbi ijana ubwo bari baje ngo babirangize muri Kigali none nkaba nzi ko buri muri iryo joro ni kwa kundi uri gusangira n'umushuti wawe ubwo ukamwiyambaza kuko ubona we wabaye drunk dusoza rero kuko uri murakurikiranwa ku byaha byakozwe ntabwo bivugwa ko ufitemo uruhare n'icyo watubwira wenda dusoza icyo nababwira ndumva nta kirenze ku cyo navuze ubwo inzego zibishinzwe z'ubutabera zazatoza wenda ukuri kurenze kuko navuze wowe uzazifashe iki iyo nzazifasha kuvugisha ukuri no kuzereka ikibazo cyabaye ko kimeze piripiri ntabwo najyanye nawe aho nasangire nawe ni nawe kicukiro uzabafasha kubereka iki kibazo mu magambo make wenda magambo make ni ukubafasha nyine ku mukuri kwanjye nkabereka ukuri kwanjye babona atari ukuri ngo inkiko zigakora akazi kazo n'abandi uvuga ko nta cyaha bafite wowe ntabwo mvuga ko nta cyaha bafite buri wese aba afite ibyo yakoze
kandi nomba mpagaze hano mpagaze ku giti cyanjye nkanje yewe njewe wenda kuwo mukobwa kuko wenda ibyo yaraje gukora atabikoze n'amafaranga yiteguye atayabonye ubwo tumva nta cyaha cyabayemo none se cyo imbaraga uko mumbona ataye yanjye aho nani kumuntu ese yije kandi simukadi z'abandi dukoresha mu buryo nkoresha simukadi zanjye byire zonyine zimbaruyeho na simukadi yewe ndi muntu ngeze nkoresha eh uretse uwo mukobwa na wundi mukobwa nta wundi pe nta wundi nubwo avuga ibingibi uwari umushoferi we avuga yuko uwo yabonye basambanyirije mu modoka ari umukobwa umwe ndetse bakanamukubita umuvugizi urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda Dr Murangira Thierry asobanura uko byagenze kugira ngo bashobore kuba bafatwa ndetse akabonera no kugira ubutumwa agenera abanyarwanda bakoresha imbuga nkoranyambaga hagati y'amatariki 10 Ugushyingo n'iya mbere Ukuboza kuri sitasiyo za RIB mu mujyi wa Kigali twakiriye ibirego by'abantu bagera ku 8 abantu b'igitsina gore bari hagati y'imyaka 21 n'imyaka 30 hanyuma ubusesenguzi bwaje gukorwa twaje gusanga abo bantu batanze ibirego ibyaha barabikozwe barabikorewe mu buryo bumwe icyo gihe rero operation yo gushaka abo bagizi ba nabi abo bantu bakekwagaho kuba barakoze ibyo byaha yaratangiye hanyuma haza gufatwa abantu 4 haba umuremyi Eve ariwe nakwita mastermind ariwe mwumvise nawe bitaga boss ariwe wateguraga ibyo bikorwa byose Bizimana Pacific w'imyaka 21 Gatete Emmanuel 29 Mugisha Aimable w'imyaka 26 Mugisha Aimable yakoraga nk'umushoferi naho Gatete Bizimana Pacific bo bagakora bagakorana na Eve mu buryo bwo kuniga no gutera ubwoba ndetse ni muri ibi byaha byo gusambanya bakaba bakurikiranwa ibyaha bitandatu icya mbere ni ugukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato kwanduza undi indwara idakira ku bushake gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kujyamo ubujura bukoresheje kiboko cyangwa ibikangisho kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ubufatanyacyaha ku byaha byo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato ubujura bukoreshejwe kiboko ibi byaha bakaba barabikoze muri kire muri ziriya period mu bihe bitandukanye babikorera ku bantu batandukanye mu mujyi wa Kigali aba bantu rero uko babikora bifashisha imbuga nkoranyambaga cyane hari zagiye zikoreshwa cyane urubuga rwitwa Tinder dating and make friends urwo ni urubuga ni social media platform urubyiruko rukunze gukoresha ngo rushaka abakunzi bashakira abakunzi ariko hariho nababashana n'abarukoresha bashakaho business partnership aba basore rero bayobowe na habumuremyi Eve bashutse abakobwa batandukanye barimo nabangaba mwabonye batanze ubuhamya aho babashikisha urukundo bakababwira ko bakavugana igihe kirekire muri cyagiye kirekire baba bavugana nabo bo baba bakolectinga information kuri wa muntu amakuru yose baba bayakusanya bakazayakoresha against her bakayakoresha nyine muri bwa buryo bw'ubushura noneho bakamwigaho iyo bamaze kumenya location ndetse n'amafoto baba bamuzi bo the victim we yasaba ngo basuspect bamwohereze amafoto bo bakohereza amafoto atari yo ni mu gihe bakurikiranye ibyaha bigera muri bitandatu birimo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato kwanduza undi indwara zidakira ku bushake gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa se kuwujyamo ubujura bukoresheje ikiboko cyangwa se igikangisho ndetse no kwihesha ikintu cy'undi ukoresheje uburiganya ubufatanyacyaha ku byaha byo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato ibi byaha byose bakurikiranyweho biramutse bibahamye ibihano byabyo akaba ari hagati y'imyaka 2 ndetse na burundu